ibyo giye kuvuga ibyo giye kuvuga navuze ninjoro ubingaruye mu mutwe kandi ati rumvise hari amajwi yagiye hanze ubingaruye mu mutwe kandi ati se gasa ni gute ati ibi bintu mwabipanze koko reka nkubwire gasa nongere mbikubwire noneho turebana turi kumwe n'abantu bose babyumve njewe ndambiwe ubwesikoro bw'abantu ndambiwe kubeshya abanyarwanda kubeshya abanyarwanda ukicara ukaragira abanyarwanda ukicara ukumva kuzaragira abanyarwanda cyangwa nicyo kizakubeshaho koko ikose noneho ndagarutse ngize impuhwe abantu ducuruzaho abantu ducuruzaho yego tukomeze dushaka ibyo tubacuruzaho tubeshya nk'ubuntu ariko twabacurujeho kuko bari baje imihanda bavuga yuko ibi bintu ari by'ukuri ariko rero cyakora cyo reka nkubwire aba bantu bazi gutegura ati bazi gutegura niba gutegura ibyo ari byose basinzira gake tu basinzira gake niba abantu bashobora kwicara bagategura ikinyoma kimeze kuriya ntago ndi bubyite pranka yose ikinyoma z'ubundi bagategura ikinyoma kimeze kuriya bakakitwinjizamo nyine ubu ndimo nanjye ndisuzuma nkisubira inyuma nkisubiramo nkareba ukuntu umuntu nyine ngiye ndiheraho ukuntu naragiwe ukuntu nabyumvaga mu mutima wanjye yego noneho nkaza ubwo nawe twegeranye nkareba ukuntu waragiwe bakuragiye ndamwimuye n'urungano rwiza n'urugero rwiza ndamwimuye ntabwo byoroshye ndimba etse konsepte numvisha amajwi washyize hanze y'abantu baturagiye baratwicaza turiga byanteye kubabara cyane kubera ko nanjye nakoze ikiganiro nihamagarira umuntu witwa Oliva aranyemerera arambwira ati nunashaka uzaza ahangaha ntabwo uzahabona James ibyo bintu nibyo ushyize amajwi hanze njye nakubiswe n'inkuba ndongera nkwibazaho nawe ni nayo mpamvu nguhamagaye ndavuga n'uyu muntu yari afite aya majwi atuma twitapagura abanyamakuru baritapagura abanyarwanda barabeshywa koko ufite aya majwi ayabitse ndavuga ni cyangwa yaba n'ababifitemo uruhare mu by'ukuri nta ruhare ubifitemo afata umunyamakuru wamukoresheje ikiganiro mbere atuma abantu bamutuka bavuga bati ntiyari asanzwe akora ibintu nk'ibi ariko mana yake nyuma yaho yarongeye akora ikindi kiganiro uzi ko yongeye agakora ikindi akongera n'ubundi nabyo akabihamya we ndavuga kwa Gerard nacyo naracyumvishe ubwo rero impamvu wenda mvuze ibyo ngibyo byose ni ukuvuga ngo ese mu by'ukuri ni igiki mwaba mwapfuye kandi ubwiriza abantu ukuri none si ibintu byanyu by'amapuranka kureka rwunze kuba narabivuze hariya urumva zano nakongera kubisubiramo nurayisobanura mu mafuti abandi ni abavugire bande bari babizi ko bagiye kurema abantu bagiye kuza bavuga bati twe twari tubizi hoya kandi wavuga ko atari nyine harabo babwiraga ngo ari pranka nyamara mu by'ukuri atari pranka mwubwira mwumvamo iki koko bana abanye experience y'urugariko twebwe twabonye natwe twabonye experience y'ababeshyi twabonye ababeshyi ba mbere bahagarariye abandi bakoze pranka ariko turavuze we ntacyo banaduhaye akazi ndashaka guhamagara Oliva Oliva nangiye kumuhamagara kabanze nahamagare big man muhamagare muri iki kiganiro na Oliva ndamuhamagara ntabwo mbyihanganira mbabare gitabe mu Gasaro TV
Yes, reka tubasuhuze cyane abakurikiye Gasaro TV na Ndimba TV. Muramubona imbere yacu turi kumwe. Kubwo ikibazo cy'umwanya bibaye ngombwa muri aka kanya. Kubufatanye k'ikiganiro ini new legs bita tugifatanye. Kubufatanye. Bibaye ngombwa. Ndimba TV. Abantu bose turabasuhuje abari ku isi yose abari mu Rwanda abari diaspora mbese mwumve ko turabasuhuje. Aho umuntu ari hose umukunzi wacu abashuti bacu abadukunda n'abatadukunda bose turabakengurukiye tugize dutya duti mukomere cyane mese gute ubu mukanya muri comment bari buvuga batari ku gasara ko tutamubona we tukubona yewe rero mba ndahanga Gasaro yanze kwita imihanda ngo azajya yumvisha ibyo bya mbabarira da nabonye ibintu byanyu biba bitoroshye Gasaro Karame ariko rimwe ndashaka kuzaguta hanze na ukantamo ndashaka kuzaguta hanze ugahita ntamo umva ko abantu abantu mwifuza kuzabona Gasaro abatamuzi muri comment muze gushyiraho icyo muzampa hanyuma nzamubere nge ndambivuzo ari kuko nibyo bintu abantu nubundi baba bakeneye cyane abantu batakunze abakunzi banje bakunzi bawe babifuza ese mwa bantu mwe president mbati nshiraho nimeho zanje habuze numamagara ati gasa tubonane basi nkubone dusuhuzanye mu byandikaho mwicaye oyo byanga seriously oyo byanga bose vuga biterwa n'uwari bose vuga ribazanye kwirozi cano zombi 0788 2782 uzanye ndikene biri umukunzi wanyu bwa ati gasa mbwira hano yigukorera ikiganiro nze mwisuhurize oyo byanga njewe ako ndimba kucyuneranya n'abakunzi ba oya ntabo ndi kuguteranya noneho nabyanze ryari noneho ngaho hazagira uguhamagara n'ukuri kwimana rebe ko ugenda mukabona oya wazazaho ndi location ndiho urihisha ariko ndashaka kuguta kandi mbyemeye ndashaka kugushyira imihanda abantu bakakubona ndabyemeye kuzampamagara azagaruka muri comment avuge ngo Gasaro namusabye ko tubonana ndashaka kugushyira imihanda abantu bakakubona nabo hanyuma bakagira bakavuga bati Gasaro twamuteye imboni Shano kuri zara kugira ngo abantu bahore bakwifuza we ntibakubone ndanabakunda cyane abakunzi banje ariko iyi mihanda rero ibinyerera mwa bantu mwe mbabona nyigezemo aha ibintu byabakasa mutwe umeze gute ntaho urakomeye ntari pe nta kibazo cy'ubuzima umva rwose Imana iracyaturinze amen kandi tujye dushima Tujye dushima mu bibi no mu byiza. Jambo ry'Imana niryo rivuga ngo tujye dushima mu bibi n'ibyiza. Ariko nta bibi ibyiza birahari kandi ibyiza nibyo bitubera byinshi kurusha ibibi. Kurusha ibibi. Yego. Ndimbatirijo. Nijoro. Ubwo nagiye kora mbona utangiye ku byaratumye nifuza ko dukora ikiganiro utangiye kunyandikira uti numvishe ibyo ugiye kuvuga navuze ninjoro ubingaruye mu mutwe kandi ati rumvise hari amajwi yagiye hanze ubingaruye mu mutwe kandi ati se gasa ni gute ati ibi bintu mwabipanze koko reka nkubwire gasa nongere mbikubwire noneho turebana turi kumwe n'abantu bose babyumve njewe ndambiwe ubwesikoro bw'abantu ndambiye kubeshya abanyarwanda kubeshya abanyarwanda ukicara ukaragira abanyarwanda ukicara ukumva kuzaragira abanyarwanda cyangwa nicyo kizakubeshaho koko ibintu byo kuvuga byubaka igihugu byubaka isura nziza y'abanyarwanda kubera iki ibi bintu birimo kubaho gusa nabyo tuvuye ngo ni mu bihe bya nyuma Ni ibiki se ubundi uri kuvuga? Wabona ibyo nagiye kuvuga cyatari byo uri kuvuga? Ubu tuvuge ngo ni mu bihe bya nyuma koko. Abantu bagire gutya bakore ibidakorwa abantu bakore ibi baragira abantu baragira isi yose. Abumva ikinyarwanda n'abatacyumva bagisobanurirwa babaragire pe ibyo bintu tubyemere gutyo koko. None ari kuzuga n'iki kubyemera abanyiri ubwite bari kubyemeza. Oya banyiri ubwite bari kubyemeza nibo mvuga nyine ndavuga abantu bateye batyo ndavuga abantu bakora ibintu abiriya ni ibiki koko ni iyihe mpamvu
ariko birababaje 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 ntacyo nakora ntacyo nakora none se ntacyo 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 nakora mukanya numvise ikiganiro cyabo bavuga ko nubundi umugabo yari yaragiye ajyaheze ajyaye ati nago ajyahe nubundi muri kuvuga ko ntagiye tekune naragiye none nge ndibaza niba savuga ko yari yaragiye nanone nange noneho nkibaza tukaba twarumvise wenda haramwe mu majwi yagiye hanze bamwe bati aya majwi na ya Oliver reka duhere kuri ariya majwi ariya majwi yagiye hanze ariya niyo yanteye buriya no kuku kwandikira erega naguhamagaye witaba kubgari bwibonye naguhamagaye mbonye byanze ndavuga nti ntago mbirarane reka mwandikire message aho ari bubyukira yibone nje birababaza cyane kuba kwicara imbere ya kamera mukavugisha umuntu mukaganira ku kintu mukakivuga agahamya ikintu azi ko ari ikinyoma kabeshya abanyarwanda bangana gutya abantu bakajyaho bakareba yego no ubucuruzi tudacuruza ariko se none undagarutse ngize impuwe abantu ducuruzaho abantu ducuruza yego tukomeze dushaka ibyo tubacuruzaho tubeshya nk'ubuntu ariko twabacurujeho kuko bari baje imihanda bavuga yuko ibi bintu ari by'ukuri ariko rero sha cyakora cyo reka nkubwire aba bantu bazi gutegura ati bazi sha bazi gutegura niba bategura sha ibyo byose basinzira gake tu basinzira gake niba abantu bashobora kwicara bagategura ikinyoma kimeze kuri iyi ntago ndi bubyite pranka yose ikinyoma z'ubundi bagategura ikinyoma kimeze kuriya bakakitwinjizamo natwe tukayagara tugasara hirya no hino tukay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 
hari giye kizagera nibyo duha abakunzi bacu nibyo duha abanyarwanda babifate nk'ibi bintu kandi wenda rukuri urabona nka rurarugo ntango rugero aka kanya basekuranye bagakubitana imitwe bakagongana umwe agafata umutwe wundi akajya gukubita ku rukuta simbi bifurije noneho bakaza bavuga bati twarwanye nkeka ko n'umuturanyi bamuhamagaye atajya kubatabara bashakuje bati turatewe hari igihe kizagira bavuga bati turatewe cyangwa se habaye iki mu muryango wabo ntihagira umuntu ubiha agaciro nuko gusangiye mu kanya mbonye ikiganiro cyabo mbona barishimye mbona bari guseka nanjye mbara ni byiza rwose ibi bibe twari tubikumbuye kuri no kapo y'aba bantu bombi ngiye nakirebye ariko nakirebye niciraguraho kubera iki niciraguragaho mvuga natekereza ukuntu baturagiye baratwicaje nka ku mugani wa wa mwana navuze nkunda baratwicaje turiga ariko nibyo babinakenewe njyewe bavuga nkavuga nti hashe narindi muri hashe mwibe baraturagiye iyo bari nko hafi yanjye tuba twagiye impaka ariko njyewe reka nkubwire njye maze kumva amajwi y'uriya mukobwa ngo niba ari Kamariza byaneye kwibaza se njye kubeshya avuze se Kamariza ibi bintu kuki atabishyize imihanda kare kose kuki atabishyize imihanda kare kose akira gira mbwire uwo muntu ko ndi mu kiganiro nibyo rero nari ndimo mvuga rero mvuga nti ibyo ari byo byose mu byukuri ari mu kiganiro nibyo ari byo byose ntabwo bikwiriye cyane ko bari abantu bashobora no kugira ibibazo muri rusange n'ubundi kuko ntago bazahora ni byiza cyangwa babeshya abanyarwanda hari igihe ibibazo bishobora kubagwirira banabivuga ugasanga abantu babifashe nka bya bindi kuko iyi pranka yo iyi yabaye yego iyo ni gaheza uti ni gaheza guti cyakuva nabera iyi ni inyumi twicaye turiga wa mwana we wowe wicaza abantu ngo nibige komeza ubicaze nakomeza twicaze rwose komeza ubicaze ariko rero sha ndakwemera kandi noneho nawe uramwemera ndakwimuye nawe wese umwimura ndamwimuye ndamwimuye n'urungano rwiza n'urugero rwiza ndamwimuye ntago byoroshye ndimba itsakunze mbo ikintu ngiye gukora rero nonaha gihise kiza mu bitekerezo byanjye reka mpamagare uriya mudamu niba ari umudamu cyangwa ari umukobwa washyize aya majwi hanze nawe ngira icyo mwibariza ufite nimero ze nazishakishije ngaho re halo uraho neza Kamariza na mahoro yego uravugana n'umuntu witwa Ndimbati Sylvestre yego ndi kuri Ndimbati TV nagira ngo uganirize numvisha amajwi washyize hanze y'abantu baturagiye baratwicaza turiga byanteye kubabara cyane kubera ko nanjye nakoze ikiganiro nihamagarira umuntu witwa Oliva aranyemerera arambwira ati nunashaka uzaza ahangaha ntago uzahabona James ibyo bintu nibyo ushyize amajwi hanze nge nakubiswe n'inkuba
ndongera nkwibazaho nawe ni nayo mpamvu ngo uhamagaye ndavuga n'uyu muntu yarafite aya majwi atuma kwitapagura abanyamakuru baritapagura abanyarwanda barabeshywa koko fita aya majwi yabitse ndavuga ni cyangwa yaba n'ababifite mu ruhare mu byukuri nta ruhare ubifitemo nana ruto oya rurahari naruhari naruto mfitemo ntabwo waba ubitse biriya bintu ngo utume twinyuramo twitapagura abantu ngo babeshywe kuva nabaho nabivuze iriya pranka niyo mbonye none ukumva ko nanjye ndi muri pranka gusa icyo mivugira suze impamvu kamari mu bivugwa nabyo biri hanze aha wenda turi bucukumbure neza nuko bavuga ko bari abantu cyambere mwari inshuti hari n'amapuranka mwagiye mutegurana mukayakora muri kumwe ibyo ni ibisanzwe biravugwa ko hari ikintu gikomeye mwaba mwapfuye ariyo mpamvu wabataye hanze none se kuri Liza TV show nimbagiye hari Frank agiye zona nakoranye nabo ntayo ntago ndareba ariko nyine rwemva reganda kubwira uri iyo tumaze kumva iyo tumaze kureba ibintu nka biriya n'ukuntu nkubwira twitapaguye tukajya hanze anga tukabesha ndavuga ko twafatanyije n'abantu kubesha ariko ku rundi ruhande tukigarura kuko nkanjye ngiye nihamagariye Oliva nkuko ngo uhamagaye arongera arabihamya arabyemeza ndetse aranasaba ati nimumfashe rwose ahubwo mumfashe ibi bintu abantu barimo kugenda bantera amabuye bavuga ngo narabeshye agira atya afata umunyamakuru wamukoresha ikiganiro mbere atuma abantu bamutuka bavuga bati ntiyari asanzwe akora ibintu nk'ibi ariko mana yake nyuma yaho yarongeye akora ikindi kiganiro uziko yongeye agakora ikindi akongera n'ubundi nabyo akabihamya we ndavuga kwa Gerard nacyo naracyumvishe ubwo rero impamvu wenda mvuze ibyo ngibyo byose ni ukuvuga ngo ese mu by'ukuri ni igiki mwaba mwapfuye kandi ubwiriza abantu kuri dusobanurire wanyemerera ibi bintu tuvugana ntiturebana ukajya imbere y'abanyarwanda ibintu ukabisubiramo ukavuga uti ibintu ndimo kuvuga ni ukuri njyewe nkagutumira tugakora n'ikiganiro kuko yuko Ferrari yari pranka none si ibintu byanyu by'amapranka kuko ndi kureka mbunze kuba narabivuze hariya urumva ndana nakongera kubisubiramo wanabisubiramo ubundi se bo babisubiyemo inshuro zingahe none ahubwo ikibazo ni uko ibi bintu ushobora kubivuga warangiza ukavuga tukazamara icyumweru natwe twinyuraguramo Tanzania uko kuvuga uti byari pranka. Ni igiki wabwira abanyarwanda babeshye. Tanzania uko ari pranka ari kirenze cyose kandi amajwi bakaba yafite bayumva. Urampishe wanze kumbwira icyakora cyo sha arakantu tu. Arakantu kugira ngo ushyire ari amajwi hanze. Ubasurumba rihagaze ni wowe ukase ntabirenze navuze muri video wabonye niba warabirenze ntabirenze ariko sha kugira ngo uhishure ibanga ry'umuntu nka kuriya mwavuganye uzi n'ibintu amaze iminsi avuga kandi na n'ubu uzi ko na n'ubu aracyari muri pranka bavuga ngo yari yaragiye kandi atari pranka twamaze kubatahura ntabwo nabibonye yakoze ubu kiriho kimaze iminota rwose itageze ntikiramara isaha niba kimaze iminota myinshi n'isaha n'ubu rwose arimo aravuga ati ndagushimira mugore wanjye kuba umpaye imbabazi ati nkaba ngarutse mu rugo umugore ati nanjye ndagukunda
Ese? Wamenye icyatumye bihisha abanyamakuru? Mangitse nyine. Barabihisha. Hanyuma nawe niko byagenze. Wowe wabitewe n'iki? Bikese. Kuba nabivuga se? Kubihisha. Kubihisha? Abanyamakuru. Ano munyamakuru yazurimbaza se? Ariko se yari kubikubaza ubundi yaraze kubifite. None se nyine urumva narabihisha se? Wowe n'isindi cyariye cyo kugira ngo bijye hanze. Sha na nagira nkwisabire rero ikiganiro turi kumwe nigusabye kumugaragaro buriya ngiye kuzajya nkora ibiganiro bifite ibimenyetso na kibazo rwose urapanga tugikora urakoze cyane reka tugushimire Kamari kandi wakoze gushyira ukuri ahagaragara yego nk'abantu mwingira ngo urabyumvishe ni hatare kweri nubwo umukobwa agize atya kihagara akanga kuvuga ariko nanone yaba giye kwinyuramo none se ko ari ikintu numvise uvuga ndimba ngo bashobora ko ari ikintu bapfuye ntacyo bavuze uno mukobwa ari cyo yavuze se mu byasohotse none ibiri kuri imihanda nyine nibiri kuri imihanda ubwo maze kumva ari amajwi nanye nacukumbuye ngena negera abantu bamwe bibyegera byabo ndetse b'inshuti n'iki kibazo ndakibaza nka mwarimu icyo bapfuye nagira ngo numve ko akivugira ariko nagira ngo nkumenyeshe ko cyangwa mbwira baduteza amatwi ko icyo bapfuye ndaza kugishyira hanze ngenda kize ngenda kize nakimenye ahubwo nagira ngo numve ko agikomoza nakimenye kandi amakuru aho nayavanye aho nayavanye harizewe cyane ariko nanone mu byo twabonye ko ngo bashobora kuba hari abantu nyine bati abantu hari abantu bagendaga bamwe bababwira ko ari pranka nyamara ngo ari by'ukuri ndavuga njye ibyo nabonye mu kiganiro ati kuko tutashakaga kwiteza abantu bose mba abayivugaga se ni bahe uye ndavuga abanyiri ubwiti bavuga ko ari pranka ze ati haraba twabwiza gukuri kari haraba twabwiraga ko atari pranka kugira ngo nyine batagenda batuvamo batuvuga hari nabo babibwiye se nimba Oliver niwe kuvuga ati harabo nge nabwiye ko ari prank kugira ngo batabikwiza isi yose ko nasenye yabivuze ryarize mu kiganiro icyaryarize kandi ntacyo se wabonye kandi nawe ukivuze ko nyine nibyo ndimo nkubwira impamvu ndimo nkubwira ni ibintu avuze kwera ko amajwi yagiye ahagaragara urumva impamvu ni bya bintu by'abantu bari hanze anga bakomeza kubeshya abantu bakumva babatahuye bakiyakwisobanura iriya ni inkuru ni igisubizo bamuhaye ariko kitarike nura yisobanura mu mafuti abandi nabavugire bande bari babize ko bagiye kurema abantu bagiye kuza bavuga bati twe twari tubize hoya kandi wavuga ko atari nyine harabo babwiraga ngo ari pranka nyamara mu byukuri atari pranka ese videographer natwumvire kiriya kintu ku kintu kucyo yavuze ku majwi ntabwo reka nkubwire njyewe nta nubwo nshaka kugira ngo menye ibyo byo mu majwi nta nubwo nshaka kugira ngo numve nongere ntega amatwi Oliver kubyerekeranye na kiriya kiganiro ikiganiro yakoze icyo twakoze reka twe tugendere kubyakozwe sibyo wari muramwubwira mwumvamo iki koko bana banye experience y'urugariko twebwe twabonye natwe twabonye experience yababeshye twabonye ababeshye ba mbere bahagarariye abandi bakoze prank hari abakoze iz'ubukwe izo wareba ugasanga ni pranka hari abakoze izo kwiyahura ntibiyahure ngo bapfe ariko noneho iyi prank ariko turavuze we ntacyo banaduhaye akazi
ndashaka guhamagara Olive. Olive nangiye kumuhamagara. Kabanze namagare Big Man. Muhamagara. Muri iki kiganiro. Na Olive ndamuhamagara. Ndamuhamagara we, ndamuhamagara nako mbyihanganira mbabare gitabe. Mu cyaho yo ndamuhamagara si mutuka si mubwira nabe. Ndashaka ko kumushimira. Gasaro TV.